Gituma utizera iryo jwi riza rituje, rikorera mu rukundo, ry'igihe ridasunikiriza ngo wige kuryumvira, kugeza igihe rikubwira ati okay, bikore gutya, ahubwo ugahitamo gukora nk'uko bakanaka bakoze? Ni iki gituma utifitiye icyizere ngo wige kwiyumva, wumve icyo rikubwira, ubikurikize? Anga kwibura. Ntabwo umuntu ashobora gusobanukirwa imitekerereze akoreramo ajya gukora ikintu runaka atabashe kugaruka ngo yitunge agatoki yisuzume. Ngo arebe muri makeya imitekerereze ari gukoreramo n'ibikorwa ari gukora aho bituruka. Niba se bituruka mu rukundo, niba se ahubwo bituruka mu ntuze, mu bwoba, kuko iyo byagiye mu gukorera mu bwoba biba byarangiye. Uba ugiye gukora igikorwa kizatuma umugaragu wawe bwite, kitaguha uburenganzira namba.